Ubwo nimba nari nicaye hirya nanamwegereye, bikaza kurangira namuryamyeho, bikaza kurangira sinzi uko nakuyemo imyenda, twayikuyemo. So ntabwo nkunda umuntu uhita wihutisha ibintu: "Ngwino tugende twinjire muri rugi turyame." Ntabwo mbikunda. Nkunda nyine umuntu, ubwo nimba unshaka, tumarana igihe. Nta nubwo erega nsaba kinini. Icyo gihe mba ndi gusaba ni nk'isaha imwe, kugira ngo mbanze nkumenyere neza, amaraso yanjye agira ate, akwemere. Ushaka kagukora ku bihe bice? Amabere, ku bintu ahandi se. Njyewe cyane cyane nikundira ku mabere, akatwonka, no mu matwi, ibintu nk'ibyo, no mu mutwe. Buriya ubwenge buba bwagiye, wankorera icyo ushaka. Wowe iyo uri kumwe n'umutipe ukabona gushyukwa byanze, umufasha iki kugira ngo igitsina cye cyongere kigire imbaraga zo kwihuza mu gikorwa Flex? Reka nkubwire. Scovia iyo ari gukora imibonano mpuzabitsina, ni ikihe kintu kimuranga iyo agiye kurangiza? Mvuze ndo. Ariko Scovia, ukimbwira ngo uvuze induru, hari igihe umutipe bari kurongora umukobwa, ukumva ari gusakuza, aba ari gusakuza, habaye iki? Yewe, Nibyo bita byamuryoheye. Yego sha, buriya bari gukora ahantu mana. Ameze nk'ahantu ari gushima akantu kamukirigita. Yego we, ka kantu ngiye nkeka ko gatukura pe, kuko uraba ari gushima ku gatukura. Umutipe nawe rero uri kumwe n'umubebi, agasakuza, iriya nduru akayiha umunwa. Nawe ari ewa narakwataka. Arahira. Byatari. Yego, arakwataka, noneho uvuza induru. None bishatse kuvuga ko just noneho wowe, iyo umutipe muri kuryamana ubucecetse, ugatangira kuvuza induru iyo ugiye kurangiza? Nyine so biterwa nimba yageze ku gatukura. Buriya iyo wageze Kahiye. Iyo ari kugera ku gatukura katukuye rero, kemeye, sinshiduka ntazi igihe navugiye. Ushobora kurangiza umutipe yakurongoye nk'igihe kingana gute? Kugira ngo urangize ku nshuro ya mbere, uba uryamanyemo n'umutipe nk'iminota ingahe? Aya ntabwo mbizi, ariko nyine biba ari igihe kirekire. Bivuze ko ushobora kuba ubwo urangiza utinda. Ndatinda. Okay. Ubwo se niba urangiza utinda, ku nshuro ya kabiri ushobora kurangiza noneho mu gihe kingana iki? Nabwo uratinda cyangwa byo urabanguka? Nabwo ndatinda, ahubwo ntinda kurushaho. Yego. Iyo umaze kurangiza, akenshi hano hanze hari abana b'abakobwa cyangwa abagore arangiza igitsina cye kikazamo kutoroha kubera ko yarangije, bivuze ko yavuye muri mood. Wowe igitsina ukihanganira bingana iki? Kuko urumva wowe urarangije, ariko umutipe we ntabwo yarangije, bivuze ngo aracyakomeza, aracyagerageza kunyaza, aracyagerageza gucumita kubera ko we ntiyarangije. Ariko noneho movement uko yumva ububobere burimo biba byahindutse. Wowe noneho kugira ngo wongere ugaruke muri mood, muri makeya bisaba nk'igihe kingana gute? Nta gihe, nta n'isegonda. Oya. Umva, agomba guhita akomerezaho. Yego. Ariko ubwo ntabwo waba uri kwitaka? Oya, ntabwo ndi kwitaka pe. Niko bimbaho. Ko bimeze uraza kunyumvishaho. Kumvisha. Oh, kandi uyu muntu ubushize yatubwiye yuko ari iki, ari Imanzi. imanzi. None se urumva ibi, uraba uri kumva ibicyaho? Scovia, hari ikibazo, wenda turanagaruka. Hari ikibazo abakunzi bakomeje kugenda bibaza, bavuga ati iyo Keza, Kiza na Scovia bamaze gukora ikiganiro, bakora imibonano mpuzabitsina, nibyo si byo? Nagerageje no kumufata ku ngufu aranga, nkanswe. Nyine urumva abantu baba bazi ngo iyo turangije bino biganiro, Oya. bumva ko tuba tuhita twinjira no mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Shaho Ikindi ya pe. kintu bibaza, njye ndangiza ntashyutswe, wowe turangiza ikiganiro uhagaze gute? Nta kibazo, mba nabaye sinabaye iki. Hari umukobwa yigeze gukoresha ibiganiro, tugeze hagati mbona arahindutse, no gusubiza biranga. Ya. Walayi. Arabishaka. Arambwira ati: "Mbabarira, ndumva napfuye, tube duhagaze." Njyewe nkagushegera, nkumva ndi kugushaka. Nyine ntabwo ari ukunshaka njye, ahubwo uhita ushaka kujya muri mood y'ibyo bintu turi kuganira. Ntabwo byavamo kuko nabishatse, nta n'uwajya akora njyewe. Byase nkigira mu cameraman, hari umuntu tugeze gukorana ibiganiro, dukoresha umwana w'umukobwa afite nk'imyaka 23. Turangije ibiganiro, turamubwira ngo atahe, aranga. Nguke? Naragenze ndabona Scovia, umuntu ushaka kugutegura wowe kugira ngo winjire mu gikorwa, wisange nyine uze muri mood nk'uko twari tunabikomojeho. Ni umuntu waguteguye mu buhe buryo? Umuntu ushobora kuntegura, so ngewe umuntu ushobora kuntegura ni umuntu twaganiriye, avuga neza, buragira ikiganiro, birangira ndi kugenda mwiyumvamo, bikaza kurangira ubwo nimba nari nicaye hirya nanamwegereye, bikaza kurangira namuryamyeho, bikaza kurangira sinzi uko yakuyemo imyenda twayikuyemo. So ntabwo nkunda umuntu uhita wihutisha ibintu: "Ngwino tugende twinjire muri rugi turyame." Ntabwo mbikunda. Nkunda nyine umuntu ubwo nimba unshaka tumarana igihe. Nta nubwo erega nsaba kinini. Icyo gihe mba ndi gusaba ni nk'isaha imwe kugira ngo mbanze nkumenyere neza, amaraso yanjye agira ate, akwemere. Ushaka kagukora ku bihe bice? Amabere, ku bintu ahandi se. Njyewe cyane cyane nikundira ku mabere akatwonka, no mu matwi, ibintu nk'ibyo, no mu mutwe. Buriya ubwenge buba bwagiye, wankorera icyo ushaka. Wowe iyo uri kumwe n'umutipe ukabona gushyukwa byanze, umufasha iki kugira ngo igitsina cye cyongere kigire imbaraga zo kwihuza mu gikorwa flex? Reka nkubwire ki nta na rimwe ushobora, buriya njyewe mpita byoroshye, nta na rimwe ushobora konka igitsina cy'umugabo ngo ntashyukwe. Ntabwo bibaho. Imva nta nubwo bitinda. Okay. Abagore benshi hano hanze bafite ikibazo cy'uko abagabo babo iyo bavuye mu kazi cyangwa se banirirwanya, ariko bagakora inshuro ya mbere, kandi inshuro ya mbere ku bagabo bose tubiziranyeho, turi rusange, atazajya babeshya. Irangira vuba. Ni ukurangiza vuba. Nubona n'umutipe atarangiza vuba, menya ko amaze gusambana ako kanya, wowe uri uwa kabiri. Ndabeshya? Niko biba bimeze. Urumva abatipe bose, umuntu wese udaheruka umaze iminsi nibura n'ibiri atarongora, aranywa, aba agomba kurangiza vuba. Aba nta muntu, abasore bose, kereka ba batipe bakoresha imiti itandukanye cyangwa izindi drugs zitandukanye. Ariko noneho hano hanze abagore bafite ikibazo ko nyine bafite ikibazo ko nyine abagabo babo barangiza vuba kandi ntibongere gushyukwa. Noneho ndagira ngo umbwire, wa mugore azakora iki? So arangiza vuba. Azakora iki nyine kugira ngo umugabo abone ituru ya kabiri? Kuko wari umaze kutubwira just ko wowe ugerageza ukonka igitsina, noneho nyine urangira neza uwo None se nyine nabo bazonka igitsina, nabo bazasisa abagabo babo, bazonka imboro z'abagabo babo, bizakunda. Ntabwo ari ibintu birebire gusa. Njyewe sinzi ikindi kintu nabarangira, gusa njyewe niko kantu mpita nkoresha. Ariko buriya hari ibitandukanye, hari n'ibintu bavuga ngo iyo ukoze ku mabere y'umugabo, turiya tubere twe, ahita nyine takiya ihita izamuka, urumva ashobora kuba yashyukwa. So ubwo wenda nabo bafite intuza zabo. Turiya tubere tugira gahunda. Noneho buriya n'iyo umugabo yanze kurangiza, urumva uhita ugira ute? Uhita ufata ku mabere. Nta handi, iyo yanze kurangiza ari gutinda, uhita ukora ku mabere ukadushima, ba, ba, ba. Ahita arangiza, kuko uba umwongereye uburyohe, kandi iyo uburyohe bubaye bwinshi nibwo Nibyo, yego. None se Chris, si byo? Iyo umutipe ari kukurongora, uba ushaka kuba umutipe ukurongora cyane cyangwa ushaka ukurongora nyuma? Hari agakobwa umutipe yansekeje, hari agakobwa umutipe ari kumurongora, noneho umutipe, agakobwa gahita kabwira umutipe ngo ugira cyane, ngo ugira cyane. Jazz, tubwire itandukaniro ryawe hagati yo kuba umutipe yaba ari kumanuka cyane, ko amanukana speed, no kuba yagenda gake gake, ni irihe? Gute? Gusa nyine iyo ari kubikora cyane mba numva ari byiza. Hari igihe mba numva yabikora gake. Biterwa n'uri kubikora n'ahantu ari gushyira. Ashobora kubishyiramo, ashyiramo gake gake, bikakuryohera kuruta uko yakwinjizamo cyane. Noneho nyine ari nk'ukugirira inyuma yo. Noneho rero iyo ari kugira cyane rero, ubwo buriya baba bamugereje ku gatukuru. Iyo ari kuvuga ati "Gira cyane, gira cyane", ubwo aba yumva yakomeza akagashima, ni ukuri. Aba yumva yakomeza pa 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 pa. Shabyihorere. Ubwo rero nutamenya kugeza ku gatukura, nta nubwo umubebe azagukunda. Umubebe ishara gusarira nyine, akumva ni we muntu nyine umukorera ku nyama iryoshye. Ah. Niyo mpamvu usanga nyine hari umubebi, hari umutipe ukundwa n'ababebi batandukanye. Hari umubebe man ushobora no kujya guha amafaranga ye, ibintu bye, kubera wamukoreye ibintu biryoshye. Noneho nawe ukajya ubimukorera, noneho unakurikiye iki? Amafaranga. Amafaranga, okay. Ariko hanze hano abatipe bazi ibyo gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Cyane. Yego. Iyo ubonye umutipe, iyo ugiye kuryamana n'umutipe agakuramo imyenda, na yayi matsiko uba ufite ku mubiri we? Nshaka kureba se. Uba ushaka kuyirebamo iki? Na yayi matsiko uba uyifiteho? Ukuntu ihagaze. Njye mba nshaka kureba uko ireshya cyane cyane. Okay. Ubu nubwo se nusanga ari ngufu urabigenza gute? Nusanga ari ndende, nusanga ari Byakira uko biri. Mpita ntangira gupanga ukuntu ndi bumuhemo utuntu. Okay, ariko byawe igihe ujya gukuramo imyenda ukareba ukuntu umuntu ari kukwitegereza, ukaba wagira isoni? Ese ubwo ukagira isoni? Noneho hari umutipe nigeze kujyana nawe ahantu tugiye kuryama, turangije kunywa, turangije kurya, arambwira tujye kuryama. Ndagenda nkuramo imyenda, njeje gukuramo imyenda yanga kuyikuramo. Okay. Tanga nimero zawe. Nomero zanjye ni 0736747909. Sawa, murakoze mukore like, comment na subscribe.